Mutima w'urugo nyampinga umugore wa Rwanda utazatesa agaciro wakamusubije ngiyi intero n'inyikirizo ku mugore wamenye agaciro ke kubwo imiyoborere myiza irangazwa imbere na kwa Paul Kagame we so kubavomaho ari nawe bahize kutazatesa agaciro Intara y'Amajyepfo imaze kuba igicumbi cy'impinduka nziza n'umugore abigizemo uruhare rutaziguye ibi byose binyuzwa mu mihigo ya mutima w'urugo imaze kugaragaza kwifasha mu kwihutisha iterambere rirambye bishyira umuturage ku isonga inama y'igihugu y'abagore mu ntara y'Amajyepfo mu mwaka wa 2023-2024 yagumye mu ngamba maze binyuze mu mihigo ikomeza guteza imbere igihugu binyuze mu mihigo ya mutima w'urugo ariko ntibaheza n'abagabo mu kwishyira mu bikorwa intego ari ukubaka umuryango ushoboye kandi utekanye imihigo ya mutima w'urugo mu ntara y'Amajyepfo yari mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera mu bukungu abagore biyemeje guteza imbere umuco wo kuzigama no kugurizanya nk'imbarutso y'ubukungu bushingiye ku bufatanye uyu munsi mu ntara y'Amajyepfo ahagaragara abagore bamaze kwiteza imbere bifatitse binyuze mu kwizigamye mbere tutari twabona ubujyanama rw'urwego rw'igihugu rw'abagore buri wese yibikiraga amafaranga uko abonye ariko inama y'igihugu y'abagore iratwegera iduhuriza hamwe dukora itsinda itsinda rero ryatugejeje kuri byinshi ni ukuvuga ngo iyo twizigamye iyo umuntu muri twebwe afite ikibazo araza akatubwira ati munguriza amafaranga y'amafaranga tukayamuguriza akajya gukemura ikibazo cyo mu rugo amafaranga turagenda mu rugo tukagura itungo tukatanga mitiweri tugatangira abanyeshuri amafaranga y'ishuri ikindi inama y'igihugu y'abagore yaratuganirije mu by'ikoranabuhanga yatwigishije ibijyanye na telefone uko umuntu yakwizigamira kuri telefone mu bijyanye n'iri tsinda iyo umunyamuryango umwe yasibye ariko akaba afite telefone ahamagara umwe muri bagenzi bacu akamwoherereza y'amafaranga kuri telefone nkaba nagenda nkareba umwajenti akambikurira y'amafaranga nkaza nkayizigama mu itsinda gukwizigamira kandi byanafashije mu gukora ubucuruzi bunyuranye bufasha mu iterambere ry'imiryango yabo tutarakora uno mushinga ntabwo twabashaka kubona amafaranga ngo twiteze imbere ngo tubashe kubona mitiweri tubashe kurihira abana amashuri noneho uno mushinga twawukoreye w'ubworozi n'ubuhinzi tubasha kubona amafaranga yo kurihirira abana tugatanga mitiweri no gukemura ibindi bibazo byo mu rugo tuba dufite kwizigamira kandi byanafasha abagore mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi bukozwe kinyamwuga aho abagore bagiye bagura amatungo magufi n'amaremare ngo biteze imbere binyuze mu bworozi bwabo natangiye tworora ihene imwe n'inka imwe ariko biragenda bibyara ukabona ko umusaruro ugenda wiyongera mu mihigo kandi guteza imbere imyuga nabyo byashyizwemo imbaraga ibyakozwe mu gufasha abagore n'abakobwa kwihangira imirimo hibandwa ku bacikirije amashuri ariko kandi n'ababyariye iwabo ngo bafashwe kwifasha tubona ko abana babaje nabo bagomba kumenya umwuga niyo mpamvu twabiyegereje kugira ngo nabo tubahe ubumenyi bwo kudoda uriya mwana wo ku ruhande yabyaye afite imyaka mikeya ntabwo arageje igihe cyo kubaka urugo rwiwe aza kugira ikibazo arabyara amaze kubyara umwana twaramufashije tumufasha kumurera n'ubungu rwose amaze kumenya kudoda kuko ni ikanzu yambaye niwe wayidodeye ku bw'aba babyeyi n'ubwigunge nari ndimo bafatanyije n'umushinga senefu bankuye mu bwigunge ubwo nari maze kubyara banzana aha ngaha baranyigisha nkajya mbagenderaho ubu uyu munsi nanjye ndicara nkadoda ikiraka nkagifata
ikanzu nkayidoda n'ibindi nkabikora ku buryo ntabura isukari cyangwa ngo mbure umwenda w'umwana ku bw'ababyeyi ndi kumva nta byinshi navuga murakoze abize imyuga ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye bamwe muri bo banahawe ibikoresho bihangira imirimo ibyo bemeza ko byabafashije kwibeshaho n'imiryango yabo inyungu zirahari cyane kubera yuko bituma n'abantu bigirira icyizere bo ubwabo bakabona yuko batahije inyungu batwigishije imyuga hari ibyo tuzajya dukemura tutagombye gusabiriza mu mibereho myiza abagore bo mu ntara y'amajyepfo bahisemo gukomera ku muco aho isuku n'isukura biyemeje kubikomeraho maze abagore barafatanya bidasabye ingengo y'imari binyuze mu miganda bakurungira amazu bubakira udutaro rw'amasahani ngo isuku ikomeze yimakazwe dore ko nta mafuta y'ibihugu y'abagore nyine baranyegera bakanyigisha ibyo ngomba gukora tugafatanya nyine bakurungira nyine ahantu hakaba neza hari habi inzu bisa nabi tugashaka kugira ngo dukurungire ibe neza iyi miganda kandi yafashije kwimakaza imirire myiza mu miryango aho bubatswe imirima y'igikoni iterwaho imboga maze ubuzima burimakazwa abagore babigizemo uruhare rutaziguye imboga zitandukanye hari imboga zongera amaraso bitewe yuko imboga zirwanya imirire mibi nta gwingira ry'abana rikibaho nta nabwo afite ikirwaza nta mwana uri mu muhondo mu kwimakaza imirire myiza abagore mu ntara y'amajyepfo banafashanyije mu kwiga guteka no gutekera abana babo binyuze mu gikoni cy'umudugudu kibahuriza hamwe bakungurana ubumenyi mu gutegura indyo yuzuye uyu munsi imirire myiza yaciye bwaki burundu mu ntara y'amajyepfo bamye gutegura indyo yuzuye nk'ababyeyi bafite abana beza nk'abo ngabo imihigo y'umutima w'urugo kandi yanakomereje mu gufasha mu mikorere myiza y'amarerero n'ingo mbonezamikurire aha abagore bagize uruhare rukomeye mu mikorere yayo no kujyanamo abana bujuje imyaka abana baranyuzwe ku bw'intango nziza y'uburezi bwabo mu kwimakaza imiyoborere myiza inama y'igihugu y'abagore mu ntara y'amajyepfo yagize uruhare rufatitse mu kurwanya amakimbirane binyuze mu kwarura imiryango ibanye nabi maze ikagirwa inama zo kuyasohokamo uyu munsi ibi bikorwa birivugira kuko imiryango myinshi imaze kuva mu makimbirane ahubwo abari batarasezeranye nabo bakorewe ubukangurambaga maze barasezerana bagana mu iterambere bahuje ubwo twabanaga n'ubundi mwayo makimbirane tudasezeranye hano haremera turasezerana tumaze gusezerana akajya mbohora nanjye nkajya ngenda nkajya mu matsinda ntabwo yatumaga njya mu matsinda nk'abandi badamu nanjye ngo mbashe kwisanzura ariko tumaze kuva mu makimbirane bamaze kutuganiriza ubwo yahise amuburenganzira nanjye ndisanzura njya mu matsinda nkasanga n'abandi badamu nyine tukaganira sinefiraze tuba hafi cyane bakatuganiriza ubu tumaze kugera nyine ku rwego rushimishije kubera ko tubanye neza nibyo koko twabaye aho ngaho ubwo rero birangiye umugabo tumerana nabi tugira urugo rubi mbega rwo gusenyuka iyo tutagira impumuro mbega urwacu rwari rwararundutse kuko twari twaramaze no kugera mu nkiko abagore kandi banakomeje kwibumbira hamwe ngo bahuze imbaraga kandi biragaragaza ko bimaze kubafasha mu kwiteza imbere aha abagore bakomeje kujya mu makoperative ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye bo mu ntara y'amajyepfo abagore bagiye bafashwa mu mishinga yabo ibituma uyu munsi bakomeza kwiteza imbere bahoraga batwigisha ngo twiteze imbere ngo dukore udushinga duto dutaba damu bitwa ba SNF nge nayo mfite ikibazo kitanyoroheye cy'ubukene ubwo rero naje gushaka ukuntu njya kuri VIP yarabayazanaye ibi byose ni VIP nagiye kuguza baramfasha abantu 100,000 intangiriro y'ibi byose ni amafaranga 100,000 kuri VIP naraje nyibyazamo umusaruro nkuramo nabanje kugura dendo ni inkoko bita dendo dendo zirabyara ziroroka nza kuzigurisha nza kugira 300,000 300,000 ariko nkaba naguze n'ihene ihene nazo nza kuzigurisha nzikuramo byose hamwe ndabika biba amafaranga 500,000
naje rero kujya kuri televiziyo mbona umudamu bita Everine arimo arabwira abantu ngo nimutinyuke murashoboye ubwo njya kuri kujya kuri banke naho banguriza amafaranga 200,000 nongeraho biba bibaye 700 ngenda njya ngura inkoko inkoko umushwi w'umunsi umwe ngura umushwi w'umunsi umwe ngura inkoko 1,000 ndaza ndaziragira zirakura ndazigurisha ndongera nkuramo izindi ndongera ndazigurisha nza kugira 2,000,000 2,000,000 rero nza gukuramo 1,000,000 murumva ko ibyo byose byaturutse kuri VIP y'amafaranga 100,000 amatsinda y'umwe n'ubwiyunge nayo yafashe abagore kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge ariko kandi bakanaremerana ngo bateze imbere imiryango yabo babigizemo uruhare agaseke k'amahoro ni urugero rw'ubufatanye bushingiye ku bwiyunge muri Kamonyi. Babanje kuduha amasomo atandukanye amahugurwa atandukanye aho twiga ku bijyanye n'umwe n'ubwiyunge gukumira amakimbirane nyuma twigiramo n'ibyo kubaha agaseke k'amahoro byagiye bidufasha kwiteza imbere aho buri mugore wese yakanguriwe gutunga agaseke iwe mu rugo akajyana agaseke yiboheye turi mu gaseke k'amahoro agaseke ndagashimwa kandi n'agaseke kangereje kuri byinshi nabashije kujya mu itsinda ndaboha mbohera abana banjye n'abaturanyi ambohesha nkamubohera ubwo ubukungu bukiyongera nkabona isabune nkabona amavuta duhuriza hamwe n'abandi badamu n'ubu kabaye keza kuba nkuye n'abayobozi nabo kabaye keza ndabashimiye mu kugera ku mihigo inama y'igihugu y'abagore yabinyuje mu midugudu ya mutima w'urugo aho mu mudugudu hakomatanyizwaga ibikorwa ngo we bandebereho mu yindi maze urugero utanze rushingirweho mu yindi midugudu babigezeho ubu ngubu nta rugo na rumwe rudafite igiti cy'imbuto umudugudu wa Mushimba barashije gutera ibiti byose by'imbuto dore hari imyembe ngiyi murayibona za voka zirahari muri Mushimba izi n'indimu zirahari inanasi amaronji nta rubuto na rumwe tutagera muri Mushimba abana bacu bo muri Mushimba rero ibyo byatumye nta bwake turwaza niyo mpamvu nta bwake n'imwe dufite muri Mushimba ni ikintu cyiza navuga ngo twagezeho kandi si n'imbuto gusa twihanzeho tera imbaraga turabifite ibindi ndwara byose birahari dufite n'ubuki turoroye twabashije korora amatungo magufi muri rusange muri Mushimba duhagaze neza nta kibazo gisigaye mu kugera ku mihigo kandi abagore bo mu Ntara y'Amajyepfo binyuze mu nama y'igihugu y'abagore bifashishije udushya tunyuranye utwo dushya n'utwo bagiye bahanga ngo bagaragaze ubudasa mu kwihutisha gahunda za guverinoma no kwihutisha kugera ku iterambere rirambye u Rwanda rwifuza ubu noneho imihigo yabaye joint turayifatanya aho dukeneye abaturage turababona aho dukeneye imbaraga turazibona gusa ntituragera aho tugomba kugera niyo twabigezeho muri uwo mudugudu ntangarugero umwe twatoye mu murenge ariko ntituragera aho ku mugore wese tumurira ngo tubone ageze ku iterambere niyo ntego rero turasaba ngo buri wese ajyemo tujyanemo kuko twese hamwe dufatanije turashoboye indatezuka z'Intara y'Amajyepfo zigeze heza inama y'igihugu y'abagore ikomeje imihigo kandi nta gusubira inyuma muri byose iyi mihigo irakomeje ngo umugore akomeze kuba mutima w'urugo maze umuryango ukomeze utere imbere abigizemo uruhare rutaziguye mutima w'urugo nyampinga umugore ubereye u Rwanda wahize kutazatesha agaciro wakamusubije.